byatangiye buhoro byajya kuza nk'izubaza ariko gahoro gahoro nyuma naje kugukunda nakureberaga kure umva naza nkaturaza ndakwegera sinazuyaza niko naje kugukunda ikinyabupfura ugira impuhwe wigirira urukundo ugira ukwanga yakunda nde ndibukusekera rimwe tuyihura uwo munsi nkubona mejo hazaza ndibukundirira bwa mbere mu gituza njyewe nawe dufitanye amateka ndibukumbarira ya nkuru yawe mubari yanjye twumva turahuje ndibukundirira bwa mbere mu gituza njyewe nawe dufitanye amateka. JP mubanye gute acoustic? JP ni shumi. Impamvu ikubaje ni uko buri gihe ugiye kuza hano uzana na JP acoustic. Akenshi ari flexible kandi tuba tuziranye nyine ancuranye igihe. Njya mubwira ngo afite ibintu byinshi muri we ariko atinya kubisohora sinzi impamvu. Why JP? Ikaze mu kiganiro bro. Fresh guys. Nishimiye kubana nawe nanone. Nishimiye kubana na Yvany nanone nka team yanyu ariko buriya impamvu ntangiriye aho ngaho ni ukugira ngo n'abantu bamenye ko nawe agura umwana muri aka gakino tu nuko udakunda kubisohora cyane bimeze bite kariyeri kariyeri ni fresh ni gutegura agakoti uri gutegura agakoti agakoti kameze gute katsobanureho gatoya ni projet ni indirimbo ndi gutegura yanjye izazana na video message irimo ubwo agakote kabatera amatsiko agakote akenshi ushobora kugakoresha mu bintu bitandukanye ubwo nyine buri wese atora ahashaka ewa uzaduha message ya nyine ya nyuma noneho irimo ngenza nzahinga buri wese isarurire urakoze cyane Yvany ikaza mu kiganiro ndagira ngo tuganire ufite brand new song nyuma yawe right nyuma yawe nyuma ye kubera iki cyangwa title why yeah nyuma ye kuko koko mu inspiration hahuriyemo ibitekerezo bituma ntekereza nanone ku rukundo n'injyana nkunze gukora cyane ndetse n'ibyo abafana bari bamaze iminsi bansaba nyuma yawe rero n'indirimbo ivuga ku rukundo hagati y'abantu babiri ndetse rufite intumbero yo kuramba bakunda abantu bakundana ukumva nyuma iyo umuntu ukunze muri ako kanya nta wundi muntu wamusimbura kugeza ku munsi wa nyuma uyu munsi ubona biriho mu buhe buryo cyangwa niba bitariho kubera iki bitariho ntago navuga ko ari hose bitariho ariko abenshi birahari abantu barakundana hari ingero nyinshi zabarambana ariko dufite n'izindi ngiye nafashe urwo ruhande rero urakoze cyane nicyo ukunda cyangwa se ugomba kwitondera mu rukundo kubera ko iyo uririmbye indirimbo nk'iyi ngiyi abadukurikiye hari bamwe bari mu kwezi kwa buki of course ariko hari n'abandi wenda baba bari aho ngaho batekereza indi mishinga yataye kuri wowe n'iki wubaha n'iki utinya mu rukundo ni amahitamo ntekereza ko umuntu yakagombye gutekereza inshuro igihumbi mbere yo guhitamo umuntu ariko mu gihe bamaze guhitamo niba ukwiye guhindukira wemera ko urukundo rushira rurashira rurasaza ariko biterwa n'umuntu nawe bijya bikubaho cyangwa ntabwo birakubaho ko urukundo rushobora gusaza ku muntu runaka rurasaza ariko ugakora iki rero icyiza cyarwo nuko runasazuka ukora iki kugira ngo urusazure bro ni ukurusigasira no kuruvomerera
Wakoze kuza bro, tuganire kuri experience ya ufite uyu munsi mu muziki, bitewe n'uko umwe mu banyeshuri bize umuziki, urumwe mu banyeshuri bari gukora career solo zabo, urumwe mu banyeshuri uyu munsi bafite wenda ubumenyi runaka bakuye mu ishuri ry'umuziki, ariko nanone hanze y'ishuri ry'umuziki buriya hari indere ya rite. Uyu munsi ni experience ya Yvany Imana imeze gute? Yale, n'urugendo rugikomeje. Ariko uhereye aho nahereye naho ngeze ubu ngubu hari ikintu kinini kimaze gukorika muri kariyeri yanjye. Umuziki umaze kungira akamaro, umuziki umaze kumuza n'abantu, umuziki umaze kumpa urukundo rw'abantu ndetse no gutuma ni expose neza. Umuna dukeneye kugira abanyeshuri benshi bava hariya cyangwa dukeneye basi no kubanza tugasigasira bahavuye kugira ngo babone ko ibintu byose bishoboka, kubera ko dushobora kwishimira kugira abantu benshi bize ikintu runaka ariko ugasanga mu minsi mike yahubwo noneho na bya bindi biza nabyo bakora. Buriya kwiga ni kimwe n'isoko ry'umurimo ni ikindi. Toko buriya navuga ko hari ibintu buriya mu ishuri tutiga bijyanye wenda ushobora kwiga amasomo, ushobora kwiga music management teori ariko guta igitoma bikaba ari irindi rwose. Wafat bisaba communication skills, bigasaba sociability, uburyo uri buhuze, uburyo uri buhure n'abantu, kugira ubwo bumenyi byonyine ntabwo biba bihagije. Ariko biteza ko ishuri ni ikintu kinini, ishuri ry'umuziki ryo ku Nyundo ririmo ku expose abahanzi benshi mu gihugu kandi bafite indi sura bazaho muziki nyarwanda. Rero ntago narimita umuntu utarize ku Nyundo. Umuntu wese akwiye gukora uko ashoboye, ariko kwiga burya ni ukongera skills mu bumenyi. Agategeto kawe uyu munsi wakabonyemo iki, wagakuyemo iki uyu munsi urebye ku munsi wa mbere kugeza uyu munsi? Still sad ariko ngiye ikintu nakuye mu muziki cya mbere ukwihangana, ukwihangana kumva ko ibintu nimba bidakunze uyu munsi ejo bizakunda, kandi umuntu ajya gusucceeding yagerageje kenshi na the more you try amaherezo biraza. Okay, nice acoustic ako kantu rero nituza kuba turi kumwe na Bianca nanone nshya biraza kugorana, ndaza kugukenera kugira ngo nyine na Bianca avugire muri ako kabon. Urumva ko nukoroshye cyane gatumye bigenda neza. Anyway, ndagira ngo tugende na performance ya kabiri, wenda tunagarukeho ku bindi bibazo bihari, kubera ko impamvu turi hano no kubera abanyarwanda ibyo dukora byose no kugira ngo umunsi wawe ukomeze ugende neza. The stage is yours bro. Iyo umugabo atinze, iyo umugabo atabarutse atisize, imihigo yahize nta kibi kivuze, azima burundu. Uko umutima uteye buri munsi uko bukeye, uko nkangutse nkabona ku maso hawe, nahindukira nkumva impumeko yawe, byibuha buri munsi. Umutima wanjye wakunze wowe, nyaruka duhuru udatinda nzira, kukuramutsa utinze nasaza vuba mukunzi wanjye. Ugukunda narakunze, guhitamo nahisemo nyuma yawe sinifuza undi. Ibyiyumviro bya gisore nirukirugamamare, ntacyo nakoze nyuma yawe sinifuza undi. Reka ngukunde ubu, kuko iby'ejo sibyo ubigena, oya ndetse ibyahise ntibigaruka namba, ahabe ni segonde. Hari uwo nabonye twabaye mawane, hari umwe wantwaye umwe nakurikiye, mu
mpakanya murate mutake mubwire yuko mukunda cyane umuntu muhura akurutira abandi akaguha umwanya agutega amatwi yaguha urukundo ikaguha umutuzo yamara kugenda ugasigara ubabaye ari umuntu muhuza ikaba nk'ubufindo byaba amahire mukibanira ari uwo mubana akubera imfura wajya gusaza akagusubiza ibusore nguko nguko niko waje mu buzima bwanjye nyifatire n'imicura bihindura waye agaciro amara ngamutima yanjye nibibarika ibyo ngukundira wasugungeje urukundo maze nshira inyota ibyo ndabigukundira wamineye ibanga wari warahisha abandi ibyo ndabigukundira ngiyi impeta ihamye urukundo ibyo ndabigukundira baby wamineye ibanga abandi batazi ibyo ndabigukundira uyu munsi abasore tubayeho gute tubeshya abashiki bacu oya sometimes hari igihe bitewe n'ubuzima tubamo bwa buri munsi na societe hari igihe iyo umuntu atarafata decision burya anyura mu bintu byinshi bitandukanye ajaraja mu gake ntago mbigize wayi kubera iki bibaho aho umuntu abagishakisha amahitamo no kuba burya kujya umuntu ajya kuba poze yarabanje kujagarara kugira ngo anamenye n'amakosa yakoze aho atagomba kuyakora tu buriya uvuye mu mwijima nibwo usobanukirwa umucyo uyu munsi umuntu arebye ukuntu usohora indirimbo umunsi ku wundi atekereza ko wenda hari igitekerezo ufite cyo gukora wenda tuvuge launch ya Yvany mu muziki nyarwanda cyangwa se kumurika album ye wenda ishobora kuba igizwe n'izo ndirimbo wenda yasohoye ubitekereza iki Yvany zino ndirimbo n'ubundi ino nyuma yawe ni imwe mu ndirimbo zigize ziba zabagize album yanjye izasohoka mu ntangiriro z'umwaka ndimo kubiteganya zaba iriho indirimbo nahereyeho mbere n'izindi ziri muri studio turimo gukoraho studio turacyashutinga n'amavideo ariko ntanye na baho singo isigaye no kuzahuriza abantu hamwe bakunda ibihangano byanjye nkabataramira mu buryo bwagutse turi gusoza umwaka ubu ngubu ndi navuga ngo natangiye aya mezi yose ya nyuma y'uyu mwaka Imana idufashe bikomeze bigende neza kubera ko n'ubuyobozi bwatangiye kurekura ibintu bimwe na bimwe urabona ko ubuzima bwagarutse tumeze fresh so ngenda mbaza umuntu wese wenda uyu mwaka ni umwaka buri wese afite experience ariko nanone umwaka utarahagaritse abantu 100% ngo burundi ibyo bakoraga babireke wowe wakoze iki kugira ngo ugume muri ritme yawe ya Yvany Imana cyangwa se yo gusohora ibihangano byawe burya passion ni ikintu gikomeye ntekereza ko passion ni cyo kintu cya mbere cyatumye mbasha gukora ibikorwa n'ubundi nari mfite then n'abantu bari baranyeretse urukundo kuko babyifuza kuko babikeneye njyewe n'ikindi kintu cyamfashije ni ukuba nabaga mfite access kuri studio kenshi noneho no gupanga gukomeza mpanga ibikorwa byari bigoye gukora video nk'iyi nziza bitewe n'amikoro wenda mu minsi ishize nta kazi ubukwe cyane cyane niho njyewe nkura karyo kenshi ariko mu gihe ibihe byatangiye kugaruka n'amaboko y'abantu ntangira gukora ibikorwa nyine umunsi ku wundi uyu munsi nta team management runaka ufite ariko umuntu yakwibaza ibyo ukora ni umufuko wawe cyangwa hari n'abandi ba centro bari aho ngaho bakapo bagenda bashyiramo yabo make ni umufuka wanjye 80% ariko mba mfite abandi bantu amaboko y'abandi bantu ya team y'abantu bamfasha kuko video burya ntago ari ukugakora amafaranga gusa hari na volonte y'umuntu n'ibintu biba
wenda byaka ku sécheur wenda nk'urugero nka decoration ama setting yo muri video yo umuntu yankorera nubundi yitwa nk'iyo decor ni no muntu wanje no muntu duhorana okay so kugira ngo bigende neza ndagira ngo tugaruke kuri video gato ya wenda turi no kugana kuri performance ya nyuma wenda soze ikiganiro cyacu ndagira ngo mbwire abantu bakoze kuri iyi video kugira ngo tubahe credit yabo bakwije video yakozweho na Musa Ewan nawe ni umuproducer mushyashya mushyashya arimo gukora ibintu byiza murabamubona dufitanye projet nyinshi kuri album lighting ikorwa n'uwitwa Starboy decoration ikorwa na nk'uyo decor so abo ni bo ba designing young C fashion young C wanyambitse ndumva ari acting ni bamwita Karma Karma. Okay. Yeah, ni byo ngibyo. Karma ariko nawe ntago yoroshye. Karma ni sawa cyane. Anyway, byiza cyane ni video nziza kandi navuga ngo wenda nko kuri director uvuze ko yitwa Musa umubwire courage akomereza aho ngaho bigenda biza gake gake ugasanga umuntu ageze kure cyane. Niki wifuza ko ugomba gukora turi mu gusoza umwaka Imana ni dufasha. Mfite still video nshasha nayo ndi gusohora vuba ngaha. Okay. Kandi vuye kwishutinga ku kibejo bundi. Ndasohoramo indirimbo ebyiri. Nice. Hari icyo acoustic azazana nawe nimugaruka. Hari icyo uzazana nimugaruka. Agakoti ko nakumvise. Iyi ndi plan ufite ni iyihe bro? Nagukora cyane. Urumva nanafasha abahanzi kwandika indirimbo. Buriya wandika indirimbo? Wow, nice. Uyu munsi wona duhagaze gute? Turi kubyumva ko wenda nje wenda Yvany ntashoboye kwandika ariko wowe urabishoboye ukamufasha mugashyira hamwe bikagenda neza. Ntabwo byari byaryoha cyane mu bijyanye na n'imyumvire yo gutanga ama credit y'aba artiste ku bantu babanditse indirimbo. Kandi ntago ari ibintu birenze cyane ku buryo utavu. Nkuko Yvany ashobora kuvuga ati uyu yara Karma yaraktinze, usakoze directed. Fashion wambwiye ko ari nde? Fashion design yari Yangsi. Ariko abartisti nyine ntabwo bakunda kuvuga cyane. Kubera iki? Ni ibanga ry'abahugu. Ariko n'ubwumvikane hagati y'umuntu n'umuntu kuko hari nk'abantu babikora mu buryo njye nashimishijwe ejo n'undi n'umusore wanditse indirimbo King James witwa Fagi. Nabonye akantu nyine James arimo kuvuga ati tujye duha abantu amahirwe nyine tubumve umutipe ndabyibuka yajyaga ambwira kenshi akanyandikira nyine nano nahuza wenda n'ibyo yaririmbaga nkabona ntago bimacinga ariko finali naje gusa oya yitwa Fagi Fagi right no umwanditsi naje umwanditsi nawe niwe wanditse ubuda yajyaga kubwira ukamurya gasire oya bibaho y'ukuntu utaramwizera murya gasire gishidikanye ariko natunguye no kubona James Samuel credit ko ari wa mwandikiye udahwema waho ndavuga nti burya nisaba byagusigiye iki Creole byansigiye kutareka ikintu umuntu akubwiye ngo giceho gusa have to test okay so nta mpamvu yo kujya mu kintu uzi neza gerageza amahirwe never know okay bwa mbere mura na Yvany twahuriye ahantu runaka aricyo kiki yarakomoje kuri soma akantu kari aho ngaho nta kibazo bro n'ubuzima ntari bitu arangije yumva akantu muri speakers ari ziyane avuga ati avuga ati uyu muntu ninde uri kuririmba ibi bintu ndamubwira ngo ni ngewe ariko umuntu ahita avuga ati n'udukama mbiri mbere kuyogosha ahita avuga ati tugende mu rugo iwawe twageze mu rugo ndamubwira ati kuva ubu nonaha tugiye kujya dukorana ubwo urumva niyo niba ari credit ya fresh kandi mwese mutera imbere cyane umwaka urarangira tubonye agakote ko kagomba kugera hanze bidatinze okay video yindi turayibona ryari video mu kwa cumi na kumwe hagati so Imana izamfashe mu kwa cumi na kumwe hagati uzagarukane na acoustic nawe afite iki agakoti ke kugira ngo tugahe abanyarwanda mbyemereye abanyarwanda urakoze cyane sawa performance ya nyuma ubundi dukurikizaho Bianca baby in the building yamaze kuhagera n'umuvandimwe DJ Diallo reka tugaruke kuri Bianca fashion hub irimo iki ariko mbere yaho reka tubanze tugende n'abavandimwe performance ya nyuma Imana ibahezagire ibahe ibyo mwifuza ibageze ku byo mwifuza inzozi mufite zose God bless. Yeah.
Karahanyuze ako kantu karahanyuze Karahanyuze ako kantu karahanyuze Karahanyuze ako kantu karahanyuze Karahanyuze ako kantu karahanyuze Ubuzima tubamo uri mu ntagira igiheke kuvuka gukura kwibaruka gutabaruka ndibuka turabana baturya misa ku manywa tugatinzwa no kubyuka ngo twigire gukina na wakwibagirwa umunsi wa mbere atangizwa ishuri nje nikundiraga gafirimbi ko gusohoka ndibuka twatwandiko kubo twakundaga twaturirimbo ndetse na twatubyino karanyuze ako kantu karanyuze karanyuze ako kantu karanyuze karanyuze ako kantu karanyuze karanyuze ako kantu karanyuze yarakundaga agasoneka refectoire nako karahanyuze nako karahanyuze bro eh nyumva ka sayine nahise nta ku munsi wa mbere ngize ngo baraze ngo arakoze cyane Yvany Imana arakoze cyane JP Acoustic turi kuganira kuri kariyeri ye ariko nanone twa turi kugana na JP Acoustic ari byinshi nemeye kandi nanjye ndabyemeye ati mu kwa 11 hagati Imana ni dutize ubuzima reka tuzongere tugaruke dufite ibindi bintu bishasha